Blog Talk Radio. ibyo gwakoze kuko u Rwanda ni erega kiriya gihugu nubwo mubona kiyobowe n'abantu nge mbona bitwara nk'agace kuko amabandi yitwaje intwaro ubundi ni yemeza afata akabona bikurikije amategeko akaba agomba no kuramya umuntu wamukiza aho ngaho. Ikibazo nuko abantu bafashe ubwonko urabona izi za kaminuza twiga ubundi twigamo ubumenyi ntabwo ubundi wakagombye kurangiza kaminuza hari ikintu ukuyemo, ariko ntabwo ushobora kumbwira ko umuntu agenda akajya muri kaminuza akiga yarangiza noneho agafata ubwonko ibintu byose yize ubwonko bwakabwimurira mu gifu bikaba bya bindi abarundi bavuga ngo ntawuvugane njya mu kanwa. Ntabwo ikibazo abantu bose barabibona. Ndibuka ko twajyaga duca imanza twava mu rukiko ugasanga urimo uraburanisha idosiye bahimbye ukabaza umushinjacyaha uti ibi bintu ko bidasobanutse ibimenyetso byawe ni ibihe ibi bintu uvuga ko bidasobanutse hanyuma wamara gusohokamo tumaze gukuramo za toje z'abacamanza abashinjacyaha bari bagenzi bacu mukagenda mukajya nk'ahantu kunywa nka koka cyangwa se mwicaye muri pose ukubuntu barakubwiye atari ko ati buri ubumbaza biriya bintu iyi systeme dukoreramo uyobewe uko ikora ati umaze iya dosiye urabona ati nanjye ndabizi ko bayihimbye ariko ngomba kuyidefanda uko imeze none uragira ngo mbigirende. Donc ni ukuvuga ko ibyo bintu bagiye babibwira abantu. Hari abantu bahunze muri 1994 jenoside irimo kuba baravumbuka baragenda barirukanka ubu abo bantu bari mu mahanga. Abo bantu bashobora kubabwira ibyo bashaka ariko nta muntu ngiye ushobora kumbwira ibintu ejo bundi twari twicayemo nzi uko bikora nzi uko babihimba nzi ushobora ibyo bintu mu bantu ushobora kubibeshya nanjye ndimo oya ibyo ntabwo bishoboka. Ubwo rero umuntu uri mu Rwanda naguma nibye hanyuma abandi batwumva. Radite nongeye kubaha ikaze kandi basuhuzaho muri hose bakunzi bacu bakunzi ba igihe ni iki by'umwihariko niturashimye Jean Paul mu kiganiro cyo kuri uyu mugoroba turi ku itariki ya 12 z'ukwezi kwa 2021. Ikiganiro ni igihe n'icyo nkora yamaze kubabwira tukaba rero tugiye gutangira ikiganiro cyacu nk'uko nabibasezeraniye nk'uko nabibabwiye mu minsi yashize. Iri jambo rya Evode buri gihe rihora riri relevant. Ni iri jambo buri gihe rijyanye n'igihe tuba turimo, yaba ari mu madisikuru ya Kagame, yaba ari ukuba nawe ubwe yicaye hari i Kigali, ari kubera byaba ari muri izi manza za buri munsi z'abantu bacirwa imanza mu buryo nyine bwa magendu nyingi yavugaga. Nta na rimwe iri jambo ritari relevant. Yenda twari twaragezeho gusa hari ukuntu tugeraho tukavanaho akariro kubera ko abantu bageraho bakavuga bati ibyo Kigali nta gishyashya kirimo reka yenda twikomereza ibindi. Ariko ni byiza ko ubugoryi bwabo bazajya babwibutswa buri munsi, haba ku ruhande rwa Evode haba no ku ruhande rwa leta y'u Rwanda. Ku ruhande rwa Evode nk'umuntu wavuze ibintu nka biriya yarangiza akaba ari we bisohoreraho ari we bwenyine yitwaye, ntabwo yashimuswe, niwe wenyine wijyanye. Ni ukuvuga ngo yasanze koko ashobora gutradinga ubwenge bwe n'ubwonko bwe
kuri icyayi kuri repa y'umunsi umwe nibyo yakoze kuko buriya se hari ubuzima afite noneho na Kigali nayo ubwayo ikavuga ati bene uyu niwe muntu dushobora kwicarana tukaganira akadufasha gukemura ibyatunaniye. Imana ibishimirwe cyane kuko ibi nta kintu kirejitimiza kurwanya ubutegetsi bwa Kigali kirenze izi mvugo nk'izi ngizi cyangwa se n'imyitwarire nk'iyi ya FPR aho ifata evode n'aya magambo ikavuga ati uyu niwe muntu dushobora kuzana twereke abantu bo muri opozisiyo ko icyo bakeneye gusa ari imbehe ari isahani ari akasukari bashyize ku rurimi nta kindi. Ibyo rero bikavugwa kuri bombe ari evode ntabwo ibi bimugira umugabo ari Kagame na FPR nabyo ntibagira abagabo ariko reka ne gutinda kuri ibi ariko buri munsi nzajya mbigarukaho kubera ko uyu munsi turaza kwibanda no ku bintu bijyanye n'imanza ariko mbere y'uko njya mu bintu by'imanza muri buku bushize twarababwiraga ari ibintu bibiri nshaka kugarukaho mu biganiro twakoze ubushize. Cyambere ni ahantu navugaga ko Kigali yatangatanzwe impande zose. Kagame ubwe uyu munsi yaje kubyivugira avuga ko yikoma Ububirigi n'Amerika. Biriya bintu ntabwo ari ibintu kera Kagame yavugaga. Nta na rimwe Kagame yigeze yishongora ku bihugu cyane cyane nk'Amerika mu magambo nk'ayo muri buze kumwumva yavuze. Iyo bigeze hariya nuko nawe buriya ni nko kuvuga ati ibyo koroshya byarananiranye kandi ni mu gihe ejo bundi nabonye abantu banyoherezaga amakuru bavuga bati noneho inshuti ze n'Uburusiya imbunda amasasu berekana ibikoresho bya ingabo z'u Rwanda cyangwa se bakuru b'igisirikare cy'u Rwanda babonye kuva mu Burusiya kantite yabyo ubwoko bwabyo kubera ko urabizi ko ubundi biriya kera yarabitinyaga yabikoraga yihisha ntabwo ari ibintu yakoraga ku mugaragaro nka kuriya ngo agire trade z'imbunda mu buryo buri open kubera ko yavugaga ati bariya ni mukeba wa West yo muri mu bihugu by'Iburayi na za nyine Amerika Canada n'Uburayi hafi bariya nyine kira gice twita West burengerazuba ntabwo yigeze abatinyuka kubera iki kubera amafaranga avayo kubera iki abasapota bakeneyeho ariko ubu ubwo yatangiye kwibuka inzira ya China muri communism abizi ko China yatangiye gukorana umubano w'amasezerano asinye hagati ndavuga ishyaka riri ku butegetsi n'ishyaka ritegetsi muri FPR Burusiya aho ngo avuga ko nta muntu ushobora kumubwira ngo banze ushyireho demokarasi mu gihugu banze ushyireho kwishyira ukizana. Ibyo ni ibihugu bimwe nabyo bibibwirwa ayo magambo barayabwirwa nabo n'ibyo bihugu byo muri West abo nibo basigaye ari inshuti ze. Gutangatangwa rero biragaragara no mu kiganiro cyagiranye na yakoreye kuri Global Security Forum nabwo yabigarutseho ku bwanjye numvise ari nka platform bamuhaye basa nkaho bashaka kugira ngo yikure mu kimwaro avuge side of the story ya Rusesabagina kuko bazi ko ari ikimwaro gikomeye cyane ariko mu byo yavuze ndabigarukaho nyuma reka mbanze njye ku yindi nkuru ya kabiri aho nagarutse ku biganiro bya Code 2023 yateguriye Kigali mu Rwanda igamije guhungabanya umutekano w'i Burundi. Uyu munsi ndavuga kuba umusirikare wo ku rwego rwa colonel wapfuye ubikwa n'u Rwanda bambere bamubite nabi Rwanda mbere y'uko igihugu cy'u Burundi kibivuga bapandit cyangwa se biriya binyamakuru bya propaganda y'u Rwanda byaratangiye kumubika. Ntabwo ari coincidence ko babikurikiranira hafi nuko bazi aho izo mfu zituruka bazi na za operation uko ziteye. Ntabwo hashize icyumweru n'iminsi mike gusa bababwiye ibintu bya Code 2023 byo guhungabanya ikintu kigamije guhungabanya umutekano w'u Burundi. Yewe noneho kubera Kagame bya bindi yari yarashatse kugenda yongoshya niba ariko nabyita rero cya kinyarwanda cyacu cyo muri Kongo
kugenda mbese yiyegereza ashimashima yagaza mu kinyarwanda cya rusange yagaza uburundi na perezida Ndayishimiye Evariste ubu noneho ashobora kuba yatangiye ni bya bindi bye ntajya ahisha emosiyo ze Kagame nicyo cyiza ashobora kuba yasanze bitarimo gukora muraza kumwiyumviraho noneho agera akavuga Burundi kumugaragara atabadutera bariya bo muri ishyamba rya Nyungwe ati bavaga i Burundi nta nubwo yavuze ahandi ariko banze yavuze muraza kumwiyumvira ati bavaga i Burundi bakaza kudutera biriya ntabwo minsi yashize aribyo bashaka kuvuga ntabwo ariyo language ntabwo ari disikuru bashaka kuvuga ahubwo bashaka kwerekana ko bariho forging a relationship bariho bagenda basanasana umubano bariho bagerageza kubaka umubano hagati ya perezida mushya w'u Burundi na Kagame ariko ikibazo Burundi bufite cyangwa bakwiriye kureba indorerwamo bagomba kubireba ntabwo ikibazo Kagame gifitanye na perezida Ndayishimiye Evariste agifitanye n'u Burundi n'imitege n'ubuyobore bw'u Burundi ninde ashaka ku buyobozi bw'u Burundi buri gihe nuko akora muraza kumwumva avuga ati icyo tudashaka mu mahanga turashaka kuba partenaire ariko ntidushaka umuntu utuyoboreramo udukorera management gestion y'igihugu cyacu kandi ibyo nibyo buri munsi aba ashaka gukora bashaka kubikora muri Congo yarabigerageje ntabwo yabikoze rimwe kabiri yarabigerageje n'ubwa gatatu nubwo byamupfanye arabikora i Burundi kandi abigerageza buri munsi i Bugande yaribeshye yibagirwa ko biriya byose na dukeya ariho yadusahuye agerageza nabo gushaka kubikora biramunanira ariko n'uyu munsi Burundi ariyo nkuru ya nyuma ngiye gusoreza muri utu duce ntari butinde ariko nshaka kugira ngo ntange update wabonye ku mubano wabo n'uyu munsi ugeze hahandi habi cyane noneho ngo n'umuntu uwo ari we wese ucitse mu gihugu ngo aba yaje gutegerezwa na CMI biriya ntabwo ari ukuvuga ko nabo babyizera biriya bikwereka umubano wabo aho uhagaze bikwereka mood yabo ubugande ku bwabo n'inzigo kandi birakwiye ntiwabarenganya ingorane ubugande buzateza u Rwanda ntabwo bazashobora kubyikuramo nubwo wabana n'ibindi bihugu reka tureke n'u Burundi buramutse buvuze bati urabizi reka tupfe kubaha ukuboko turebe ko hari yenda bahindutse ko ingurube yabarebye mu kirere ariko nubwo wavuga uti Tanzania n'u Rwanda mujye murara mugenda amakamyo buri munsi mu gitondo ku manywa na nijoro nta ifunguye nubwo wagira gute ntabwo production cyangwa bikenewe kuva mu Rwanda bivuye mu mahanga mu bihugu bituranye ntibishoboka ko bishobora kuva muri Tanzania ngo bihaze u Rwanda cyane cyane ko production cyangwa se production y'igihugu cyacu iri ku rwego rwo hasi cyane igihe ni iki rero igihe ni iki nk'ikiganiro ko Kagame agiye gusobanukirwa kandi arimo arasobanukirwa na mudi n'ibyo yavuze ubwabyo birumvikana yuko ibyo arimo kuvuga ni nk'umuntu usa nkaho ashaka relevance ashaka kugira ngo yemerwe asa n'uwatangiye kwiriintroducinga mu mahanga hari igihe avuga ukagira ngo nibwo bwa mbere kijya kubutegeka ngo yaribagiwe ikibazo cy'inzara ikibazo cy'ibiciro ikibazo cya production byo mu gihugu imbere biriya bita GDP amabanki ntabwo ari kera amazu mu minsi iri imbere azabura abayaturamo amakonte y'abantu ufite ubushobozi atangire utwe ajya tubika munsi y'amatera abanyarwanda atekereza muri ya vision 2021 bababwiraga bababeshya ubu bagiye gusubira ku myeko bagiye kujya babika amafaranga mu myeko bayazirika ikibazo nuko zizagera aho ngaho naho igiciro kikaba nka byandi by'amaheshi zo muri Kongo bya binoti bya 50,000 wajyaga kujyana inkoko mu isoko kwigurisha ibihumbi 300 300,000 mu Rwanda naho bizabaho kubera ko mu minsi iri imbere hatari kera cyane
niko bizagenda kubera ko production zo mu gihugu ntabwo zihari, umubano abanye n'ibihugu bahahirana nta kigenda, nabo bifite barashaka guhaza ababo gusa cyangwa bakabigurisha n'ahandi hari amafaranga. Ibi ntabwo yari gahunda nashaka gutindaho. Mushobora kuba mwabonye inkuru yagiye igaruka kenshi cyane, bavugaga ko ngo hari fraude ngo yakozwe ngo hari indi fraude yakozwe na leta y'u Rwanda. PER yayikoze ikoresheje leta y'u Rwanda. Ni ibintu bya kompanyi ngo yitwa murababara Aldango ariko ni kompanyi ni branch cyangwa se ni nakana kindi kompanyi yo muri Dubai itunganya ibintu bya zahabu. Murabyibuka ko twigeze kubivuga ukuntu leta y'u Rwanda cyangwa se FPR yavuze ko igiye gutangiza ibintu byo gutunganya za zahabu mu Rwanda. Tuyibaza ati se iyo zahabu bazayivana hehe? Ariko kubera ko bwa bujura bwabo cyangwa se bazabikora bate, ubujura bwabo bari babukoranye ni kompanyi yo mu Budage yitwa Aldabra ikaba yari ifitemo umushareholder witwa Goetz, akaba ari umubirigi umenyerewe cyane muri ibintu byo gutunganya zahabu n'ubucuruzi bwazo. Ariko bamaze gusetinga iyo company, benshi mushobora kuba mwabonye inkuru zagiye zikwirakwiza bavuga ngo indi fraude bakoze. Jewe reka twumvikana, ntabwo ngiye nshaka gusympathizinga n'iyi kompanyi niba Aldango aka kana cyangwa se iyi branch ya Aldabra, kuko hari ibintu byinshi tujya tuvuga yuko amahanga cyangwa se abacuruzi bose sinshobora kujya ku describing ikintu nka fraud ngo ba defrauding iyi company y'abanyamahanga. Iyo ugiye gukora business ahantu, nibaza ko ari byiza kubanza gukora research, ugomba gukora ubushakashatsi ukamenya aho ugiye gukora ahari. Iyo hari umugani nigeze kubaciraho muringara, aho umuririmbyi nako yaririmbye Madiro bavuga ati ingona nikubwira ko imvubu irwaye ntuzayihakanye kubera yuko zombi zibana mu mazi. Niba ushobora kujya hariya mu Rwanda ukavuga uti iyi business nka kiriya kintu kiriya mall ya mbere yubatswe mu Rwanda ikaba yari iy'umusaza Rujugiro, ntubaze uti iyi nzu mall yonyine cyangwa yari imwe mu Rwanda cyangwa ariyo ya mbere yubatswe mu Rwanda nyirayabahe story y'imeze ite, ukabasanga yarahugujwe kuri kariya kageni, ukumva abo bantu aribo mushobora gukora na business. Nta mpamvu yo kukuririra igihe bibaye ubaye muri uhuye n'ikibazo nk'iki ngiki. Niba ushobora kumva inkuru yo kwa Rwigara yakwiriye isi yose, ibinyamakuru byigenga bikandika, amaradiyo mpuzamahanga ndetse Congress zikavuga kubera inkurikizi z'urupfu rwa Rwigara Sinaporo, wowe ukavuga uti ndagiye, yari afite uruganda wenyine, uruganda rukora itabi mu gihugu wenyine, akaba atagifite, leta ikarumwambura muri buryo. Ntukore research cyangwa ntuvuge uti uyu muntu yararenganyijwe kandi kubera imitungo ye iki gishobora kumbwira ko nanjye bitazambaho, yanko bikubise mu yanko nikubise mu cyeba. Ariko uhereye kuri abo bantu babiri, abandi bacuruzi barahari, b'amahoteli yambuwe, yasenywe, ubucuruzi bwambuwe, ba mirimo n'abandi basenyerwa ku manywa y'ihangu. Ushatse kumenya icyo gihugu ntabwo ukeneye kujya kure cyane, ukeneye kujya gucukumbura ibintu biri obvious usanga muri za media hafi aho. Iyo Aldango yaje gukora n'iyitwa Ngari Company, Ngari Limited. Murabizi ko Ngari igigura ibintu byose za cyamunara za FPR. Naje gusanga rero koramo umuntu twakoranye witwa Serge Kajabo, ugeze kuba muri Afrika y'Epfo muri ambassade, yigeze kubana na General Muhire akiri colonel icyo gihe muri G3. Nabo n'abantu benshi nk'abasirikare nka babiri cyangwa batatu, hakabamo n'abandi bantu nyine baba cadre ba FPR. Iyo company ya Aldango rero yari itangiye yakoze 50-50 na FPR na Ngari nyine ariyo FPR.
hanyuma izo kwamburwa buriya nako batangira gushwana. Abakozi b'iriya dango barafungwa, ibintu byabo barabyiba, n'amabaso biriya ntuza za bara za zahabu urabona ziri kuma zakozwe nka kuriya tuntu bameze nka turiya tuntu bagurisha tw'urumogi aho byemewe, muri ukuntu barushyira nko mu bintu bya bara, biriya bintu bya nka za candy bar, nabyo ngo niko bageze aho babonye ubucuruzi bwabo bugiye gutangira kwangirika, batangira kuzitunganya kuko bazi kubikora, bazibike muri ubwo buryo kugira ngo nibura babitse zahabu mu gihe ibintu by'ubucuruzi za trade zitarimo gukora. FPR iraza irabitwara, irabikonfiska, inakonfiska, n'abakozi nabo barafungwa. N'umwe mu barundi wari uri kuri gestion yabo, uwo nawe w'umurundi aracyafunzwe kugeza n'uyu munsi kuva muri 2020. Ntabwo ngiye nkuko nabibabwiye, ntabwo nshaka gusympathizinga nuko yakwirakwijwe ku mbuga nkoranyambaga. Ndavuga ni reka nze tuyigarukeho ahangaha muri ikiganiro urebe gusa izo fraud. Ntabwo natinze kubyo kuvuga ko ntabarira, ariko bikwereka uburyo nyine leta y'u Rwanda yi-expose. Nabonye abo babiri gibandika bavuga bati ibi nibyo bituma bigorana kugira ngo tubwire abandi bantu bashaka gushyira imitungo yabo mu Rwanda ngo biborohere, cyangwa se ngo tukonvenke, bitugora kukonvenka abantu bashaka kuzana imitungo yabo mu Rwanda. Banditse article, banditse ibintu birebire bivuga state, bavuze ibintu bibareba cyangwa se biri bisobanura uko ibintu byagiye bigenda, n'ukuntu basahuwe, n'ukuntu bambuwe, n'ukuntu leta y'u Rwanda yishe amasezerano. Abantu ba mbere babahamagaye mu Rwanda bari abacuruzi ba zahabu: Musoni James Kabarebe, Francis Gatare n'abandi nk'abo ngabo. Umva iyo coincidence, baraza ba setting up company, ariko icyo bavuga muri reka mve kuri iriya marira y'iyi company ya Dango, noneho njye ku y'u Rwanda ubwabo bigeze bavuze kuri iyi company. Bo nabo ubwabo bavuze story yabo, bavuga ko bambuwe miliyoni zigera kuri 113, mbese ko hari amafaranga ajya kuri miliyoni 113 z'amadolari adafite badashobora kubara, batazi aho yagiye. Leta y'u Rwanda bafatanyije, dushatse navuga leta kuko bari bafatanyije na RRA cyangwa se Rwanda Revenue Authority, ngo bafatanyije kugira ngo bajye gukonfiska. Ngo baravuze ngo reka bakonfiske amakonte yabo yose, basanga ngo ari empty, nta kintu kirimo. Nijyane navuga ko ari abajura bibanye, ariko yera sinavuga iyo Gaet niba ari abajura ko simba shinja, ariko ndashinja iwacu ndamuzi. FPR n'abajura baragiye kumwiba, basanga yarabazi nawe, ngo nta faranga na rimwe bashyiraga mu Rwanda. Iyo Aldango iravuga ko yibwe miliyoni 4 z'amadolari, cyangwa se ibintu bakonfiskinga na miliyoni 4 z'amadolari, ikagenda irivuga ngo twari dufite abakozi bagera kuri 50 bari well trained twatoje, none se bo bibagiwe abandi abacuruzi bose bagiye bahombeshwa n'abakozi bari bafite, bibagiwe se abo bantu ngo kandi abantu bose ngo bari bafite dependence. Uribaza iyo argument barimo gukora, none se ibyo twavugaga, ibyo tuvuga buri munsi. Ibi Kigali ntabwo ibyo gibye FPR nta kibabwiye, kuteza imbere ekonomi y'igihugu nta kibabwiye. Ekonomi ibareba ni ekonomi yo mu mufuka yabo ku giti cyabo, ntabwo ari igihugu. Noneho rero nsoza kuri iyi nkuru, kuko nzi ko ibyo ngibyo mutari buzi kubona kuri iyo nkuru yagiye kwirakwizwa ku mbuga nkoranyambaga, ni analyse cyangwa se ubushakashatsi nakoze, ariko nanjye ngakora conclusion. Uriya Gates ariwe nyiri iriya Aldango, ariyo ikomoka kuri Adabrayo muri Dubai, akaba ari umubirigi, yari amaze gucirwa urubanza mu minsi yashize n'ububirigi, ndetse baranamukonvictinga, ahamwa n'icyaha, bamufunga iminsi 10, bamutegeka ko afungwa amezi 18, ubwo n'umwaka n'amezi 6, ariko bakora bya bindi bita suspended sentence. Ni ukuvuga ngo baba bashyize icyo gifungo ku gatwe kawe, ariko uguma widegembye.
ni hahandi bagucunga n'ubu undi muntu mu birayi byari biherutse ko hari Sarkozy baravuga bati ariko Sarkozy we muri bwa kabiri banza yarafunzwe nyagufungwa ariko bwa mbere ndumva ari cyo gihano bamuhaye ni ukuvuga ngo ubufunzwe ariko ukidegembya kubera ko icyo gifungo kiri ku mutwe wawe uramutse ukoze iyindi mpamvu itandukanye n'ibyo bagutegetse muri icyo gihe uri hanze cya gifungo cyawe ushobora kujya kukimara muri gereza cyangwa se ugahanwe kuri icyo cyaha gishyashya n'icyo kindi niko babigenje kuri abo bagabo ngo n'aba brothers babiri bacuruza amazahabu niko byari bimeze bavuga ko bacuruzanya na Venezuela Maduro uriya muperezida wo muri Venezuela witwa Maduro numve trick rero iri mu Rwanda iri bubabwira impamvu uriya Goetz batangiye kumufatira n'iriya kompanyi ya Dango bamufatiye imicutungo yabo basanze uwo Goetz afite business mu Bugande ndetse ngo mu byo bakeka ndetse byanditswe no kuri za raters byandikwa muri za tarifa byandikwa mu binyamakuru byose byo ku isi wabibona na hariya biriya Goetz n'umuntu uzwi cyane nuko ngo hari indege ebyiri amajet abiri yo mu bwoko barasha yavuye muri Venezuela byumvikana ko cyangwa se bivuga ko yari afitemo izahabu zari muri reserve zo muri Venezuela ngo bashaka aho bazishakira isoko noneho uwo Goetz niwe wazitwaye ariko Kigali ikaba yararakajwe nuko yabijyanye i Bugande aho kubitwara mu Rwanda ayo ni amakuru mwumvise ngaha kuri radiyo Iteme nta handi uri buze kuyumva kuko ni amakuru yo ku isoko ntabwo ibyo babyanditse impamvu Kigali yapfuye icyo bapfuye na Goetz tarifa n'ibinyamakuru by'i Kigali biravuga ibindi ndetse ibindi binyamakuru birakubwira ko izo ndege zahagurutse zikava muri Venezuela zikajya mu Bugande iyo connection ntawe uyikora ariko ibibazo bya Goetz n'iya Oldango byabaye ngo ari ukubera ko Kigali imenye izo deal cyane cyane ko yari namaze no kuzumva mu nkiko n'ububirigi bwa izo manza zabereye mu Burayi noneho bavuga bati uyu muntu burya no kuba adafite na konti aha mu gihugu no kudusahura gusa ntabwo atwizera ahubwo akorana n'abanzi bacu ibibazo rero nuko byaje banyarwandakazi bakunzi b'ikiganiro igihe n'iki n'abakunzi baradiyo Iteme ibya Kagame byo yes bigenda buhoro ku muntu ufite akababaro ku muntu ufite ibibazo umuntu wasenyewe umuntu wamburibye umuntu wiciwe umuntu ufunzwe ntabwo wamubwira ngo Kagame ari mu marembera cyangwa aragiye ngo yumve uvuga ukuri ariko ntabwo urebye inkuru za buri munsi zisohoka muri cya gihugu ntabana ni ibintu byisobanura ntabwo ukeneye gukora nta analyse nta science iri inyuma y'ibi bintu ni ibintu biri ku maso ku mboni kuri ibi rero zari highlights z'ikiganiro igihe n'iki ndagira ngo mbabwire noneho current events cyangwa se ibyaciyeho uyu munsi mu Rwanda nabyo bijyanye n'ikiganiro bigaragaza ko koko ingoma ya Kigali koko iriho itera umugeri wayo wanyuma ndabizi ko baravuga bati mwabivuze igihe kinini nariko uzanyerekaho Kigali yakomeje gukomera kurutaho kugenda ibaba ndaza kugaruka ku magambo ya Kagame ubwayo ariko mbere yuko njya kuri ariya magambo ya Kagame kuko nababwiraga ku Burundi ziriya ntambara zaho ntabwo ari ikintu cy'umunsi umwe gusa ni ibintu biyemeje gukora igihe cyose ntabwo ndi buze gushyiraho audio y'amakuru y'u Burundi kubera ko nta bindi birenze byo kuba hari umusirikare waguye muri mirwano wo ku rwego rwa colonel Kigali akaba ari ya mbere itangira kubitangaza ntabwo ari coincidence ko bibaye mu gihe twari tumaze iminsi tubavuga ko ari umugambi muremure Kigali ifite yo kugira ngo ihungabanye umutekano w'u Burundi ntabwo ari coincidence ko Kagame yaje kugaruka ku Burundi avuga ko aribwo ababuteraga u Rwanda ariho baturukaga
cyangwa abatera u Rwanda ko ariho baturuka. Ariko iyi nkuru ya Aldango ndetse na Dabra ni byiza ko nyihuza mbere y'uko nza kugaruka kuri bariya bantu reconnecte n'urupfu rwa Kizito ndetse no kuri Rusesabagina n'ibyo Kagame yamuvuzeho. Ndagira ngo mpite mbanza kuvuga kuri urubanza tumaze iminsi dukurikirana rwa Rwigara. Mu kanya nari nkozeho reference mvuga uyu mucuruzi uyu muherwe utarakoze homework. Yarayikoze ariko aravuga ati gihe cyo nkurikiye nta mafaranga, ariko nubwo mvuga ngo ntakoze homework yaranayikoze. Kuko urumva ko nawe basanze ngo ibyo bagiye gufatira ntacyo bafite kuri kompanyi kugira ngo bavuga bati amafaranga tumufiteho ni miliyoni 4 gusa, kandi nabwo bavuga ngo yibye ngo taxes n'ibindi. Nabwo simpamya yuko ari amafaranga, n'amafaranga makeya cyane ugereranyije na investments zabo. Ariko iyi ni inkuru y'ikindi gihe, imyitwarire y'ukuntu ngo bribe yagiye ikaza nta warrant ikaza igatwara ibintu byose, binyibutsa iyi case yo kwa Rwigara n'ukuntu yatangiye no kugeza uyu munsi bagisiragizwa mu nkiko. Murabyibuka twabivuze igihe cyose bigitangira biba uruganda rw'itabi, bajya gukora ngo inventories na audit, abapolisi n'abasirikare nibo bakora audit yo mu bucuruzi, ngo kandi ngo bakayikorana ngo n'abanyiri uruganda bahagaze bareba impapuro bagatwara. Ibyo byose muri bihugu twagiye tubigarukaho, nibyo byabaye kuri bariya. Donc imikorere signature ya RIB nimwe nako ya leta y'u Rwanda nimwe. Bagiye muri ya company ya Aldango ngo RIB iraza itwara ibintu byose. Iriya kompanyi iravuga ati dufite za CCTV camera, amavideo agaragaza uko ubusambo bwagiye bukorwa, ukuntu baje bagatwara ibintu, bagafunga umuntu n'uyu munsi akaba atarasohoka, nta warrant bafite, bakaba badashobora no kugira za representation. Yewe namaguye ntashaka gusubiramo ko ni document ushobora gukoraho ushobora gukora ikiganiro bwacyo, ariko ndashaka kuyiconnecta n'iyi case ya Rwigara y'uyu munsi, ngira ngo mwumve uko ntabwo ntacyo twumva kidasanzwe, ariko ukuntu yatangiye. Ibyo uriya mu bucuruzi yavugaga ati nari mfite abakozi benshi, bo yavugaga 50. Turabizi ko kuri kompanyi ya Rwigara yarabarenze, ati abo kandi abantu bakoreza mfite nabo bafite abo bari batunze. Ibyo nibyo twavugaga. Navuze kuri ka ya Rujugiro, mvuga kuri ka ya Rwigara. Uyu mucuruzi wundi nawe twubushize twavuze kuri bya Skol, kuri Skol iriya y'inzoga mu Rwanda nayo bariho barayigira amajanja. Nabyo n'ibi ngibi, izo zangari zishyiramo za shares barangiza bakashaka kwambura. Ababizi rero mujye mubikora kimwe nk'iyi company ya Goetz, mujye mugenda mutwara utuntu twanyu mutubike hanze ngo amafaranga yose twasanze abahanze. Iryo niryo somo ubundi twege twabwira abanyarwanda. Urubanza rwo kwa Rwigara rwabaye uyu munsi, nabwo ntabwo ndi bukoresha amagambo yanjye, reka twumve VOA yabikozeho reportage ni mukanya, maze ndagaruka nkora njya ku yindi ngingo. Urukiko rukuru rw'ubucuruzi mu Rwanda kuri uyu wa kabiri rwaburanishije urubanza rw'uruganda rw'itabi PTC rwa nyakwigendera Assinapol Rwigara na banki Cogebanque. Ni urubanza rw'ubujurire uru ruganda rusaba ko uruhushya rwo kugurisha hoteli iri mu Kiyovu ruteshwa agaciro, ruvuga ko rwatanzwe mu buryo budakurikije amategeko. Avugana na mugenzi wacu Venuste Nshimiyimana, Maître Rwagatare Janvier wunganira PTC yatangiye amubwira uko urubanza rwagenze. Urubanza rwabaye turuvuguyemo uburwose turiho tuvugana, rwagenze neza, buri ruhande rwagiye rutanga rigima zarwo. Yego, ubwo dutegereje icyo icyemezo urukiko ruzafata. Mwaburanaga mwerekana yuko uburenganzira bwatanzwe bwahawe RDB bwo kugurisha iriya hoteli ya Premier Tobacco Company Limited
cyatanzwe mu buryo butemewe n'amategeko. Uyu munsi ni izihe ngingo mwongeye kongeraho mushimangira izo mwatanze? Mu by'ukuri nta nazo, ahubwo twerekanaga yuko mu rukiko rukuru twaziburanye kubera yuko nyine habaye ramvuwa abanza rugasubira muri tribunal de commerce. Yumvikana ko ibitaraburanishijwe mu by'ukuri nibyo byaburanishijwe uyu munsi. Ibyo bitaburanishijwe ni ibihe? Ni ibyo umaze kuvuga yuko icyemezo cyatanzwe mu buryo butemewe n'amategeko, tukagenda twerekana impamvu. Rero ubu se nk'impamvu nyamukuru mwerekanye uyu munsi yerekanaga yuko icyo cyemezo cyatanzwe mu buryo butemewe n'amategeko n'izihe? hari urubanza ruvuga yuko nta cyemezo na kimwe kizongera gutangwa ku ngwate, urukiko rukanazisubiramo. ni urubanza rwaciwe muri 2017 ruva itegeko kugeza ubu twajya kurureba tugasanga nta kindi cyemezo cy'urukiko cyigeze kiruvanaho. tukavuga tuti mu gihe rero rugifite agaciro karwo nta kuntu mwatanga ikindi cyemezo cyo kugurisha kandi urukiko rwarabihujije. ni urukiko rukuru rw'ubucuruzi. Uretse kugaragaza yuko iryo tegeko ryo muri 2017 rivuga ko nta ngwate ishobora kongera kugurishwa, mwerekana ko urukiko rudashobora kwivuguruza, hari indi ngingo mwatanze yerekana yuko Cogebanque nk'uko mwari mwabiye Ijwi ry'Amerika yabahaye urupapuro rwerekana ko nta nguzanyo mufite. iyo ngingo yo mwayigarutseho? nk'uko nabikubwiye ubushize, usibye ko twayinyuzeho gatoya, ariko nk'uko nabikubwiye ubushize urebye izarebwa mu rubanza mu mizi. Urubanza mu mizi ruzaba ryari? mu rubanza mu mizi, kuko hari ikirego mu mizi n'ubundi, yewe bazanagikorera icyo bita mizaneta kuri 22 n'ejo bundi kuwa gatanu, ngo tuzaba dutangira urubanza rwa fu. aho rero niho hazaza iriya baruwa, haze uko yashubijwe, hazaza ibintu byinshi. Mukaba mwizeye yuko muzashobora gutsinda uru rubanza? ngo abantu iyo bahura nayo babiri umwe aba yigiza nkana, ariko imatora zifite zihagije ku buryo zagira icyizere ku ruhande rwacu. twebwe icyo tuba dutegereje ni icyemezo cy'urukiko, kandi uko kije kose turacyakira. Maître Rwagatare Janvier, wunganira Premier Tobacco Company Limited ya nyakwigendera Assinapol Rwigara, ndagushimye cyane ku bw'aka kanya uhaye Ijwi ry'Amerika. Murakoze Venise, murakoze. Hagati aho uwunganira banki Cogebanque Maître Henry Pierre Munyangabe mu butumwa bugufi yohereje Ijwi ry'Amerika abajijwe uko yireguye mu rubanza aburana na PTC, yashubije agira ati twasubiyemo ibyo twavuze mu rukiko rukuru rw'ubucuruzi, twese twakoresheje imyanzuro y'ubushize. Amakuru Ijwi ry'Amerika ryabonye avuye mu rukiko yemeza ko uwunganira Cogebanque yabajijwe n'umucamanza aho cyamunara igeze, amusubiza ko cyamunara ya gatatu yarangiye kuri uyu wa kabiri hatabonetse umuguzi. yari radiyo Ijwi ry'Amerika bakoze reportage kuri iki kibazo cy'umucuruzi n'imitungo y'umucuruzi nako Assinapol Rwigara. Ntabwo nabivuga kurusha ari ababivuze. urubanza rwo kwa Rwigara n'urucabana, hari n'abantu batekereza nta kintu umuntu ashobora kuvuga kuri ibi bindi, kuko jyewe navuze ko ubundi nta rubanza ruhari, nta n'ibyo baburana. biriya byose ni ukugira ngo regime ibe expose, ababikora be exposed, bigaragare ko n'ibyo bakora ubwabo ari ukwitera umwaku no kwiyambika ubusa no kwishyira ku karubanda. ariko ubundi urubanza ubwarwo nta rubanza ruhari, uretse gusa gukora harassment ukoresheje inkiko, nta rubanza ruhari. hoteli ya mbere barayihiritse, ubu ngubu baravuga ngo noneho ngo ni ukugurisha ngo isigaye. ubu bashobora kuba bariho bicuza n'impamvu n'iriya batayigurishije, ngo bagiye kugurisha babura umuguzi. FPRC ko ariyo ibishaka kubigura, ubu ngubu kampani zayo zose zirazwi, kandi urabona nka kuriya bajya guhimba kampani ikavuka uyu munsi
ibyo nabyo bimaze kuba ibintu bizwi. So bazafata rero umuntu umwe mu bo bazashyiraho ingoyi bamubwiye ati genda ugure biriya bintu, nibarangiza baze gushaka konti zabo ariho babigura. Ariko kuvuga ngo umuntu usanzwe bazamubona, ninde se utarakurikiranye ibibazo bazi neza ko ibi ari ibintu gusa by'amahugu, nawe n'uzabigura aravuga ati ikimenyetso ko nzabitunga n'ibihe, bazanyirabyo ba nyir'ubwite bazabinyambura. aba yarabyumvise kuri televiziyo no ku maradiyo akavuga ati abantu bavuga ko bafite ibyangombwa nta mwenda bafite, igihe nikigera bazabidusubiza. abantu bazima bo ntabwo bazabibona. umuguzi azaba ari FPR, umuguzi uzabona wese, yaza yiyise inkoko, yaza yiyise intama, yaza yiyise umuhindi, ntabwo uzigera nta muntu uzagura utari FPR. wowe wese uzahita umushyiraho kashavuga utiriya ni FPR, kuko umuntu wese uzi ubwenge aravuga ati iyi ngoma nakongera nkagira ngo ndagura yabitungira hehe. bizinesi rero zarapfuye burundu, barabizi nabo. n'ibyo byo kuba ngo kugura batangaza barayakora, bavuga ati nawe tugize amahirwe hari n'uwo wundi aravuga ati mbiguze se jyewe ejo bazabinyambura nanjye. uzi ubwenge wese ntabwo yagura, ntibishoboka. FPR izagera yivuga ati twabonye umuguzi ariko nawe azaba ari FPR, kandi igihe nikigera nawe azabisubiza. numvise bavuga ngo RDB, uriya iyi RDB nkongera nkagaruka kuri kiriya kibazo navugaga kiriya rudango ya zahabu. nabonye muri conclusion bavuga ati niyo mpamvu dusaba ko Claire Akamanzi cyangwa Claire Akamanzi na Francis Gatare bagomba kwintervena, kuko ibintu birasebye igihugu kandi bituma abantu badakora investment. ngo abo bantu bakeya bari mu gihugu, bavuga ngo abantu bo muri Ngari Holding muzi yaciye ibintu muri kiriya gihugu, igura ibintu byose n'imbeba z'abantu za rabbit z'abantu, ibintu byose igenda isako mitwara, kandi ni FPR ni Kagame n'umuryango. ntabwo nexonera na biriya bihone bikorana na FPR runabusa bitagira ngo yenda ngo iyo mvuze ngo FPR ngo nkavuga Kagame n'umuryango, no, nuko imitungo ariho ishobora kuba yanditse, ariko n'abandi bose bafite shares za responsibility, guhera kuri ba SG, kuri abasirikare balegitimiza regime nyingi. nibyo nafuze bushize navuga ni niba abasirikare b'u Rwanda badashobora kuvuga bati, niba bavuga bati niyo muri Mali bakora kudeta, muri Guinea bakora kudeta, u Rwanda rwo yabo yarakererewe, yarapfubye. impamvu zo gukora kudeta ni nyinshi cyane, uhereye ku migambi n'imigabo ya RPF inkotanyi, noneho no kubona bakoresha inzego z'umutekano guharasinga cyangwa se no kujujubya abaturage. ibyo ubwabyo byagombye kuba ari enono kuri ingabo z'u Rwanda zivuga ati constitution irahonyanzwe, tugomba guhagarara, turengere ubusugire bw'igihugu, turengere tusigasire umutekano w'abanyarwanda. ibyo gihe mutabikora namwe muzafatwa kimwe n'abo bantu. yenda hari ntawe uvuma itararenga, ibi nabyo bishobora kuba bifite izindi bisobanuro twebwe twaba tutazi. ariko ku bijyanye n'ubu bujura, ku bijyanye n'ibintu byose biriho bikorwa kuva nk'ibyo kampanye ngo za RDB zose zaragiye zishimuka, umuntu wese wavuga ngo yari afite ubwenge ni wa wundi Evode avuga ati ubwonko bwagiye mu gifu. RDB irimo umuhungu wa Kagame, irimo Cyomoro yagiye muri conseil d'administration, siko babyita mu gifaransa, board of directors yiriya ya RDB umwana wa Kagame arimo. none ngo uratabaza Akamanzi cyangwa kwigira nkaho yenda utabizi ko RDB ari kimwe na FPR na Kagame. ikintu Ngari yakoze nta wundi muntu ushobora kugikora kukivanaho n'itegeko. ibyo kuvuga ngo RDB ziriya arigima uriya mu lawyer yavuze ati hari arigima nziza dufite, izo se arigima zirakora mu Rwanda. yego ntiyajya hariya ngo avuge nkanjye avuge ati ibi ni ukugira ngo twexpose, twerekane ko ari amahugu, twerekane ko ari abajura. twebwe turabivuga kubera ko nta ngaruka zindi dufite z'ako kanya.
ariko ntiyabivuga ariko kuvuga ngo dufite argument zumvikana ngo igisigaye ni ugutegeza urukiko tukabyemera ibyo bavuze of course kubyemera kubera ko nta kindi mwakora iki ariko ntabwo ari uko muba mubyemeye ntabwo ari uko mubyakiriye ni ukubura uko mubigenza kubera ko buriya n'ubujura buba bukoze ku cyamaso tukiri ku bintu by'imanza ndagira ngo ngaruke kuri ba bantu baririye n'urupfu rwa Kizito Mihigo reka mwumve uko urubanza rwabo rwagenze. Tukivuga amakuru ajyanye n'ubutabera, umushinjacyaha mu Rwanda yasabye urukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge igifungo cy'imyaka 7 n'igice ku bagabo babiri baregwa muri dosiye ya nyakwigendera Kizito Mihigo. Yasabiye uwa gatatu bareganwa igihano cyo gufungwa amezi 6. Bose bashinjwa ko bagerageje gukikisha Kizito Mihigo baciye mu nzira zitemewe n'amategeko. Bambabarira nongere nisubizeho. Tukivuga amakuru ajyanye n'ubutabera, umushinjacyaha mu Rwanda yasabye urukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge igifungo cy'imyaka 7 n'igice ku bagabo babiri baregwa muri dosiye ya nyakwigendera Kizito Mihigo. Yasabiye uwa gatatu bareganwa igihano cyo gufungwa amezi 6. Bose bashinjwa ko bagerageje gukikisha Kizito Mihigo baciye mu nzira zitemewe n'amategeko mu mwaka wa 2020. Umunyamakuru w'Ijwi ry'Amerika Eric Bagirubusa yakurikiranye uru rubanza. Nakubwira ko magingo ya ubushinjacyaha bumaze gusobanura imiterere y'ikirego burega abagabo 3 baregwa gushaka gutorotsa umuhanzi w'icyamamare nyakwigendera Kizito Mihigo. Ubushinjacyaha burega burumye uruhare rwe ruhereye kuri Harerimana Innocent ngafunganywe na Kizito Mihigo, bumurega ko ari we wagirizweho umugambi wo gukodesha imodoka yagomba kubatwara. Gusa Harerimana Innocent bakavuga ko muri rusange umugambi wo kubatorotsa atarawuzi kubera ko ngo Kizito Mihigo yamubwiye ko bari bagiye mu bitaramo Musanze, kugeza naho mu kwiregura kwe avuga ko bageze hariya mu karere ka Nyaruguru Ikibeho bamukodeshereje icyumba abandi bagabo babiri ndetse n'umuhanzi Kizito Mihigo bo barara muri chapelle banoza umugambi wo gutoroka. Muvuga ngo rero harimo n'uwitwa Ngayabahiga Joel ari nawe wagirizweho umugambi wo gushaka inzira yo kunyuramo mu karere ka Nyaruguru, ariko awugezwaho n'uwari umukozi wa Kizito Mihigo ari we Jean Bosco Nkuzimana. Abo bombi rero icyo cyaha baracyemera ariko bagahakana icyaha cyo gutanga indonke cyangwa se ruswa. Uwitwa Jean Bosco Nkuzimana we yavuze ngo ni ibintu ubushinjacyaha bwahimbye, aravuga ngo icyo ni ikinyoma cyambaye ubusa mu magambo ye. Ni ukuvuga ngo rero ubushinjacyaha buvuga ko bwasanganye uwo Jean Bosco Nkuzimana amafaranga 420 y'amanyarwanda ndetse n'amadolari 300 y'abanyamerika, buvuga ko bagombaga gukoresha mu gutanga ruswa bamaze kwambutsa umuhanzi nyakwigendera Kizito Mihigo. None niki kigiye gukurikira ahubwo impande zombi zarangije kwisobanura? Kugeza ubu ngubu nakubwira ko nsohotse mu cyumba cy'urukiko hariho Maître Brice Bikotwa wunganira Nkundimana Jean Bosco avuga ko icyaha cyo gutanga intonde ibimenyetso ubushinjacyaha bugaragaza bidafatika. Nakubwira ko rero nyuma n'amara kugira icyo asobanura mu rwego rw'amategeko ko yunganira Jean Bosco Nkundimana wari umukozi wa nyakwigendera Kizito Mihigo, ubushinjacyaha bushobora gusubirana ijambo noneho bugasaba ibihano kuri aba bagabo bombi baregwa gushaka gutorotsa umuhanzi w'icyamamare nyakwigendera Kizito Mihigo. Eric Bagirubusa, watwibutsa muri make icyo abo bagabo baregwa ndetse n'igihe bafatiwe? Abagabo uko ari 3 bararegwa icyaha cyo kuba igiso mu kwambutsa cyangwa kwambuka banyuze mu buryo butamewe n'amategeko. Nkakubwira ko bafashwe mu mwaka wa 2020 mu kwezi kwa kabiri, bakaregwa ko bashaka kwambutanya kugendera Kizito Mihigo no gutanga ruswa muri icyo cyaha. Ariko noneho nkakwibuza nanone ko nyakwigendera Kizito Mihigo we yahise yitaba Imana mu mwaka wa 2020 mu buryo butavuzweho rumwe, kubera ko
inzego za leta zivuga ko yapfuye mu gihe abandi kandi bavuga ko ahubwo yaba yaranigiwe muri kasho za polisi. Eric Bagira ubusa umunyamakuru w'Ijwi ry'Amerika ku rukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge i Kigali. Ikomeza urukurikirane, ndagushimiye cyane kandi nkwifurije akazi keza. Ndagushimiye nanjye Venuste Nshimiyimana kandi nawe ugira akazi keza. Mukomeje gutega amatwi iyi rero yari reportage ku bijyanye n'abariya abantu baregwana nta bintu byinshi nabivugaho. Icya mbere, reba imyaka bamaze bataraburanishwa, reba igihe bamaze bataraburanishwa. Mutekereze, mwibuke igihe Kizito yapfiriye, musubize amaso inyuma. Igihe Kizito Mihigo apfiriye aribwo bafunze bariya bantu, ariko baraje bati baraburanishijwe muri iki gihe. Bavuga ko hashize imyaka, umwaka urarangiye ndetse hafi imyaka 2 abo bantu babitswe. Muribuka ko hari mu kwezi kwa 2 2020. Ubu hasigaye andi mezi 4 tukaba tugeze kuri anniversaire y'imyaka 2. Barabazanye barangije bati imyaka 10, abandi 2 ngo imyaka 10. Mbabarire ntabwo nibuka neza iyi myaka bavuze, ariko yabari abambere. Ariko ndashaka ntacyo bimbwiye cyane. Icyo bifite icyo bimbwiye nuriya w'imyaka y'amezi 6 ngo yavuze ko bandi bahageze hariya bakajya hariya ngo bakarara bacu banoza umugambi. Yabiguye n'ikise ko atari muri hamwe nabo. Uretse n'ibyo, nubwo yabivuga, bariya bandi bo bishinje ibyaha, baramutse barabyishinje, ese ntabwo ushobora gufata nka consideration imyaka bamaze bari muri ndemeye? Ibyo byose ku nkiko, ku manza nyamanza, ibintu nk'abiri ntabwo bihabwa agaciro. Ariko kuri uriya w'amezi 6 nibyo nyine, kuko barahita banamurekura. Ubundi handi mu manza z'ahandi, sinzi no mu Rwanda uko bimeze ibyaho, ntabwo njya nshobora kubisobanukirwa. Hari ibyo bita credit kuri time served. Ni ukuvuga ngo igihe umaze mu buroko bashobora guhita bakurekura. Iriya myaka y'amezi yose barayabara, uretse ko banayirengeje. Hari ahandi banaguhana, nta nubwo banamukate. Uvuga ko bariya bana ari abasazi, nangiye kubana ari abaginga, ari abasazi. Ntabwo ushobora kumaranya umuntu imyaka ingana kuriya muri gereza afunzwe, warangiza ukavuga ngo ndamusabira amezi 6. Ni ukuvuga ngo iriya myaka yindi hafi 2 amazemo n'ubundi irenze icyo gihe, ashatse no kubikurega yabikuregera. Ni ukuvuga ngo wamufunze igihe kirengeje icyaha yahamwe n'icyaha cyari kumara. Ibyo rero ntabwo ubundi byemewe. Ni bya bindi bya excessive punishment mu Rwanda. Ariko si byari cyo babwiye, ntacyo bivuze na kimwe. Ibintu byanditse mu bitabo by'amategeko yabo ntacyo bibabwiye. Urumva ko nyine mushinja cyaravuka mu gitara byuka mu gitaka kavuga tumushyira amezi 3. None siyo myaka 2 yose amaze ari muri gereza. Ubundi wagombye no guhita, nta tegeko rivuga ngo guhera igihe akatiwe, yenda hari bararifite. Ariko niba akenshi ahandi batanga credit y'imyaka umaze ufunzwe, ni nayo mpamvu bakoresha ibintu bita speedy trial. Mugomba kwihutisha urubanza, kuko ibi bintu byo kuba utarigeze utinze urubanza ubwabyo bishobora kuba ari violation y'uburenganzira bwa muntu. Hari abantu bamwe ushobora kutagirira impuhwe, yenda uvuga uti aba ibyaha baregwa niba ari iby'ubunyamaswa n'ibindi, koko baramutse barabikoze ukavuga uti nubwo yamara nk'imyaka 8 yenda akaburana indi myaka 2 bakamukatira 15, wavuga uti sawa n'ubundi yari hakora igihano gikwiriye n'ibyo yakoze. Ariko nk'ubu wogeraho ukavuga uti amezi 6. Ariko kubera ko jewe mu byo nibwira
tekereza ko ari nabyo n'abandi bose bibwira kandi ko ari ko kuri ni uko aya mezi 6 ashobora kuba ari wa muntu w'umuaja wa RIB wa polisi wa leta y'u Rwanda ariwe wagendaga bakorana hose aho bagiye bakorana. Arabeshya ati jewe banshyize hariya barabarunoza umugambi, bamwizeye se kubera iki? Urumva ibyo bintu byarashobokaga? Ni ibinyoma. None se baba batamwizeye bakajyana nawe bakamukodeshera ngo icyumba cye babaze se arayavugana nande muri icyo cyumba? Hari operasiyo zikorwa muri ubwo buryo. Niba batari kumwizera nuko batari bazi Butare se, nuko bari kumwereka ko batamwizeye se, akabimenya nawe akabishisha. Bino byose ni ibinyoma. Birashobora kuba ari babandi wa muntu ariwe muaja warugiye ari ijisho rya leta, kuko biriya byose twarabivuze ko ari ibintu by'imitwe byose, ari ibintu byabo bari bateguye kuva Kizito apanga ruya rugendo kugera ageze hariya. Ntabwo ari biriya byose babikora kugira ngo bashake kwerekana ko ngo ntawe uzaducika, ntawe uzatoroka, ntawe uzagira gute. Ni ukubera ko muba mwakoze deals n'abo bantu babaja babo. Buri gihe cyose bakoranye n'abaja babo. Iyo bigenze kuriya ariko kubera ko bari ari nta soni bazi batazigira baziyambuye, urumva nyine ntibagira n'isoni zo kuvuga ngo tumva amezi 6 we twemeye testimony ye yuko baramushutse ntiyarazi ibyarimo. Yes, kubera ko yakoze akazi. N'ubu ngubu ashobora kuba afite safe house atuyemo, atarara no muri gereza, yenda yajyamo umunsi wo gusurwa gusa kugira ngo abantu bamusangeyo. Hari n'abantu hariya batubwiye ko guhembwa kuba muri gereza akari akazi kawe, ukaba ujya kumva umwuka uri muri gereza wirwana n'imfungwa. Tukivuga imfungwa, hari umugabo witwa Oswald wabaga muri Ohio, ndetse yari umuyobozi wa ari umuyobozi wo muri RNC muri Ohio. Ejo bundi bavuze ko nako batwaye. Je ntabwo nahise mumenya ako kanya kuko ntabwo namenye uwo ari we kugeza amaze kubona batangiye kuvuga amazina n'ifoto ye nkayibona nkayimenya. N'umuntu jewe ndamuzi, twahuriye mu gahunda nyinshi hariya muri Ohio. Ntabwo ari yenda imwe niho namubonye in person, ariko ibi bintu nk'ibi ngibi nyine by'u Rwanda, impamvu nayo mbigarutseho kubera ibintu by'imanza. Iyo nk'ubu u Rwanda tuvuga ko atari igihugu cyubahiriza amategeko, gereza zabo nabo bazikoresha mu nyungu zabo bwite. Buri gihe njya mbivuga, ndabizi ko hari bamwe babifata batabyemera cyangwa se bakabivuga ukundi. Tujye twumvikana. Njya ntanga urugero kenshi ku bantu bitwa ba Kigurube n'abandi. Uyu mugabo yari afungiye muri gereza za muri Amerika ahangaha. Bishoboka ko barabanje kumwambura ubwene gihugu mbere yuko bamutwara mu Rwanda. Iyo igihugu cyitwara bubandi nka kuriya kidafitibahiriza amategeko, iyo biri convenient kuri bo, igihe bitari kuri convenient kuri bo ntibabyubahirize. Nta mpamvu nimwe wakwishimira yuko abantu batwarwa cyangwa se legitimite balegitimiza ubutabera cyangwa se House of Correction y'i Kigali. Ubu ndabivuga mbijyanisha n'ibintu byo muri ziriya by'abantu bo kwa Bakizito cyangwa se n'abandi mubona. Nkunze kuvuga kuri Kigurube, nkavuga abantu bose. Ejo bundi numvaga bavuga ngo umwe mu bantu ngo bakoranye ngo na Munyakazi, ngo ndetse ngo abantu bari ngo bari instrument yo kwintu byemere. Nkavuga Munyakazi cyambere ntabwo ari urugero rwiza rwo gutanga ko Munyakazi baramwisha, barakoranye nawe bamugira intwari bagira gute, barangije baramuhitana muri gereza bari kwagwaye. Ntabwo ukora iyo argument nk'iyo warangiza ukavuga uti ndashaka umunyururu wakuregana na Munyakazi, fete ya Munyakazi ari uko yapfuye nawe ukavuga uti nawe ndamujyanye i Kigali mu Rwanda. Ikindi cya kabiri nuko
Kigali ntabwo iyo ica imanza zimwe ikazica mu buryo bavuga ati ngewe ndazinezerewe izindi ntabwo wemera ko nizo bavuga ko baciye mu buryo buciye mu mategeko ntabwo ushobora kuzemera ko ni ibintu bakora ari igihe biri convenient. Nta na rimwe nzigera nshyigikira yuko leta y'u Rwanda igira ubwisanzure mu guhererekanya abanyabyaha n'ibihugu ibyo ari byo byose, kubera yuko abanyabyaha irabafite, ntishaka kubacira imanza, ntishaka kubashyira imbere y'ubutabera y'ubucamanza, nishaka no kubakurikirana, ikurikirana abantu gusa yisanze bafite yenda bayirwanya. Simvuga innocence ya Oswald Simuzi, namumenye hanze, ashobora kuba ibyo aregwa yenda yarabikoze cyangwa se atarabikoze, ibyo ntabwo ari igihe bumenye. Ariko nta na rimwe nzigera nshyigikira ko umuntu uri hanze aba bahabwa FPR ko icyo gihe uregitimije biriya za serivisi zo muri correction department, uzi ko turiho tuvuga abantu bakirita bagwayo, uzi ko tuvuga ba munyakazi bafunzwe nyuma yo kuba batakibakeneye bakagwayo, ukaba ubizi neza ko abakora ibyaha cyangwa se bafite ibyaha bakurikiranwa. Reka mvuge nk'uwo Kigurube ajya hariya agafungura tapi huje, akamwishyura hoteli, akaba escorted n'abasirikare babandi bahagaritse jenoside. Ibyo bintu ntabwo ari we gusa, ni benshi cyane. Yewe reka mvuge n'abandi na Gatsinzi bavuga ko bamureganye, njye numva kuri radiyo yabo bavuga ngo abantu barabacurabwenge bo muremerende ngo bakoze ibi n'ibi ngo inyandikizi n'izi, bakavugamo 10 na bangahe na Gatsinzi akabarimo. Ariko kubera ko ari abantu bari selective, bahitamo uwo bafunga n'uwo badafunga, bagahitamo uwo bakurikirana n'uwo badakurikirana, kandi badashingiye ku buremere bw'ibyaha bafite. Ndizera ntashidikanya ko nta wantera ibuye ngo kubera ko mvuga ko nubwo yaba aregwa icyaha mu gihe ataraburanishwa, genda bavuga uti buranishwa mu mahanga, ariko ndabizi ko Amerika idafite jurisdiction kujyanye na jenoside. Iyo nishobora kuburanisha ibyaha bya jenoside, iburanisha icyo kubeshya ngo warabeshye ko utisha abantu kandi hari ibimenyetso bigaragaza ko warabeshye, ariko ntibaburanisha icyaha cya jenoside. Ntabwo bafite ubwo bubasha, inkiko zabo ntabwo zifite ubwo bubasha. Nayo mpamvu ibintu byinshi wumva n'abariya bose bamunyenyezi bakanengwa bijya mu bintu byo kuvuga ngo babeshye abaja ba immigration kuruta ko babeshye nako ko bakoze jenoside, kubera impamvu yuko badafite kandi ubuhamya batanga ari ubwo kuvuga ngo bakoze ubwicanyi. Ariko mu gihe ufite igihugu cyitwara bubandi nka kuriya, ntabwo jyewe na rimwe nashyigikira ko bakora ihererekanya mfungwa, kubera ko deja batwereka kumugaragaro ko bo iyo bibavantaja bitwa ko batanze ubutabera, iyo bitabavantaja ntabwo batanga, ndetse nabo ubwabo bahonyora ubw'abantu bakabeye mu butabera. Wambwira ko Kizito yabonye ubuhe butabera? Yakoze iyihe jenoside? Yakoze icyaha kigishobora gutuma apfa ataburanye? None abantu bamuherekeje bamwishe, bamwe banamugambaniye, uyu munsi bakaba bahawe amezi 6, bamwe kubera ko bimva bakoze akazi kabo yenda nkurikije uko baruciye, abandi nabo bakaba bakatiwe adahari. Uwo bavuga ngo bari baherekeje yarapfuye, nta nubwo bari bagombye gukatirwa, nta n'ibyaha bagombye gukatirwa, kuko uwagatanze ubuhamya ko ibyo byose bamurega ari ukuri ntawe uhari, ko bavuga ko principle ntawe uhari. Abasociate nibo barimo baburanishwa imyaka ibaye, murebe igihe bimaze, birababaje cyane. Ari nayo mpamvu ngarutse ku bintu byo kuvuga ngo kulegitimiza inzego izo ari zose z'u Rwanda. Ari nayo mpamvu nagarutse no kuri bariya bagiye bakirengagiza ibintu bera mu Rwanda, bose bakavuga bati reka dukore na business, niba igihombo kije, niba ingaruka nkizi zibagezeho, uretse ko bariteganyirije, ntabwo mbaririra cyane, ahubwo dusabe ko bigaragarira buri wese. Reka kuri iyi nkuru munyanganire, ndagira ngo ngaruke naho nansoreza ku bintu bya Rusesabagina na Kagame. Kagame ni umukomediye. Reba ukuntu aturamye kuri uyu mureba,
ubona ko adafite sense of humor. Ntabwo ubundi wabona ko asetsa, ariko ibintu avuga byinshi biranasekeje. Yahoze avuga ko Hotel Rwanda the movie ngo ubundi ubusanzwe ngo yagombaga kuba ngo fictional movie, mbese bya bintu ngo bitabayeho, urabizi cyangwa bitabayeho ariko bishobora kuba bisa naho, sinzi ukuntu fiction umuntu ashobora kubisobanura. Ni story itarabayeho, abenshi biba byanditse mu bitabo, noneho abantu bakabivanamo movie. Ngo n'iriya movie ya Rusesabagina ngo ubundi ngo yagombaga kuba fiction, ngo niko yari iteganyijwe. Ntabwo avuga ngo ntabwo akora analyse ngo ubundi ngo byari bikwiriye, no, aravuga ngo ubundi yari iteganyijwe ko yari kuzaba fictional movie y'ibintu mbese bitigeze bibaho na busa, ahubwo nkaho mbese ari aventure cyangwa se kubitekereza mu bitekerezo nkaho ibintu byaho bitabayeho. Bya ni comedy, aho yabikuye rero wamuhaye information simuzi, ariko muraza kumwiyumvira abyivugira. Reka tubanze twumve VOA uko yakoze iyi reportage. Amakuru yo mu karere k'ibiyaga bigari. Perezida Paul Kagame w'u Rwanda yanenze ibihugu bisaba ko u Rwanda rurekura umunyapolitike Paul Rusesabagina wakatiwe gufungwa imyaka 25 mu Rwanda. Mu kiganiro yagiranye n'umunyamakuru Steve Clemons ukorera ikinyamakuru The Hills cya hano muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ku ruhande rw'imirimo y'inama yiga ku mutekano ku isi, Perezida Kagame yavuze ko ibihugu bisaba Rusesabagina byirengagiza ibyaha yakoze kandi byarakoranye n'u Rwanda mu kumukoraho iperereza. Umunyamakuru w'Ijwi ry'Amerika Temistokle Mutijima yakurikiranye icyo kiganiro adutegurira inkuru irambuye. Amagambo ya Perezida Kagame aje nyuma y'aho inteko nshingamategeko y'umuryango w'ubumwe bw'Uburayi yaherukaga gutora yemeza ku bwiganze buri hejuru umwanzuro usaba ko Bwana Rusesabagina ubufungiye mu Rwanda yarekurwa ndetse agahita yoherezwa mu gihugu cy'Ububirigi nta kindi kigombye gusabwa. Abadepite bagera kuri 660 nibo batoye bemeza uwo mwanzuro ku majwi 2 ya oya, mu gihe abagera kuri 18 bifashe mu gutorera uyu mwanzuro. Paul Rusesabagina yamenyekanye cyane ku ruhando mpuzamahanga muri filimi Hotel Rwanda ivuga ku ruhare rwe mu kurokora bari bahungiye muri Hotel de Mille Collines mu gihe cya Jenoside mu 1994. Uyu yegukanye ibihembo bikomeye birimo n'icyo yahawe n'uwari perezida wa Amerika George Walker Bush mu 2005. Ku bwa Perezida Kagame abamusabira kurekurwa bafite impamvu zabo zitari iz'ubutabera. The same people that created that celebrity status have to work. Abo bamuremye n'ikirangirire bagomba nyine gushaka uko bamurekuza ndetse baburizamo uruhare rwe rwose, batitaye ku bagizweho ingaruka n'ibikorwa bye cyangwa batanitaye ku bandi bareganwa banaburaniye hamwe. Aho rero niho bitangarije, kuko ubwo bihindutse aho umunyabubasha mu buryo bwose wabishyiramo azaza gutegeka ati oya, uyu mugabo mbere na mbere nitwe twamugize ikirangirire, ibyo yakoze byose ntacyo bitureba, agomba kurekurwa kubera ko ari umuturage wa Amerika cyangwa se umwenegihugu w'Ububirigi. Uretse ibyari byatangajwe n'umuvugizi wa leta y'u Rwanda kuri Twitter, ni ubwa mbere u Rwanda rugize icyo ruvuga mu buryo bweruye kuri uyu mwanzuro inteko y'ubumwe bw'Uburayi yemeje usabira Paul Rusesabagina kurekurwa. Ni umwanzuro ariko waje ukurikira ibindi byagiye bitangazwa n'imiryango mpuzamahanga nka Rantos Foundation yo muri Amerika ndetse na bamwe mu bategetsi cyane mu bihugu by'Ububirigi na Leta Zunze Ubumwe za Amerika byamagana icyo bise ishimutwa n'iburanisha bavugaga ko ritanyuze mu mucyo rya Bwana Rusesabagina. Abo bose bakaba barahurizaga ku gusaba ko yarekurwa byihuse ndetse agasubizwa mu muryango we. Mu kiganiro cye Perezida Kagame yabaye nk'ukurira inzira ku murima abo bose ko ibyo basaba bidashoboka. Iyo miryango cyangwa se ibyo bihugu birakomeye, ariko kandi ntekereza ko natwe tugomba kwita ku mutekano w'abaturage bacu, kandi tuzabikora mu buryo bwemewe n'amategeko ndetse dushimitse cyane. Ubwo bazagume mu nkuru zabo za Hollywood, ariko aho bikora ku buzima bwacu, ubuzima bwacu budufitiye agaciro ku rwego rumwe nk'urwo bugafitiye Ababirigi, Abanyamerika cyangwa abandi bose bashaka kubyinjiramo. Ubusabe bwo kurekura Bwana Paul Rusesabagina bwongeye kwiyongera nyuma y'aho akatiwe n'inkiko zo mu Rwanda gufunga imyaka 25 nyuma yo kumuhamya ibyaha bifitanye isano n'iterabwoba. Ibyo bishingiye ku bitero byagabwe ku Rwanda n'umutwe wa FRN ushamikiye ku mpuzamashyaka MRCD yahoze ayoboye. Ibihugu by'Ububirigi na Amerika byagaye inenge zagaragaye mu rubanza rwe, aho byavuze ko uburenganzira bw'ubwunganizi butubahirijwe.
Paul Rusesabagina ubwe yari yaramaze kwikura mu rubanza avuga ko nta butabera yiteze. Ibi ni bike mu byo Kagame yavuze, ariko ndagira ngo munyihanganire, hari audio ntabwo ari ndende cyane ivuga ku byo Kagame yavuze muri detaye. Ni byiza ko twayumva nubwo uri mu cyongereza, ngenda garuka nkora summary nasoza n'ikiganiro, ariko ni important ko mwumva ibyo Kagame yavuze kuri iyi video. Iyi ni incamake video yari yivuzeho, harimo ibintu biri more damaging cyangwa se byikwereka Kagame mu mutwe uko yari ameze yumva cyangwa se amaze kubazwa ibibazo bijyanye na Rusesabagina. Yavuze byinshi, reka tumwumve mu magambo make muri iyo audio iri mu cyongereza. Well, I started by sympathizing with those people who don't understand this story and are innocent and want to actually learn about that story. But I also know that there are many who don't even want to understand about the story, to understand anything, but want to say or determine so much about that story. That is the first point. Mm-hmm. And this story has two parts, if you will, and it tells you what happens in this world that we don't see for what it is, but it happens anyway. Two parts of the story. One is the Hollywood story. And the Hollywood story, and there are facts, these things I'm talking about. There is everything you would want to rely on as facts. This film was actually supposed to be a fictional film. Now, how this person turned into a celebrity today and becomes the actual hero of this story and history of Rwanda, I won't take much time on that. It has only, I leave it to people to do their homework and find out. Now, there is another part of the story which I think builds on the first one, because, again, the outside world, the Hollywood world and others, having created this celebrity, the celebrity used this status, whether on his own or by being manipulated or whatever, and used by others. And now, for some reasons, associated, created, in fact led, became part of these rebel activities, armed activities in the region targeting Rwanda. First, these groups were they kept changing names and splitting, but he was constant. He was supporting one group or the other, or at one point became a leader of one of these groups at one point or another. And he used to travel throughout the region, this Great Lakes region. He would be in DRC, he would be in Zambia, he would be, different parts of this region. Now, and he was residing in Belgium and the US. He has Belgian citizenship and is a resident of United States of America. So he got involved in this. And the armed groups he supported and was leading and became part of actively in terms of the activities thereof. They kept invading our country from mainly Burundi and in some other times operating from DRC.
And by the way, here he gives his own, he gives evidence that he was actually part of it. He's on record. He does not even deny that, because he can't, given the record to which he himself confirmed. Now, on this one, then another part, how we got him here. There are those people who support him, who complain a lot about him. They have failed to find any illegal way or aspect of what happened in getting him here. So that's not a problem, really. The problem we want to concentrate on is his activities with the armed groups in the region that has many victims in Rwanda. And in fact, together with him, there are close to 20 associates of his who are appearing co-accused with him in the court of law here in Rwanda. And we are tried together, and they gave evidence against one another, and almost all of them against him, close to 20 of them. Now, the issue here becomes, from outside, from the celebrity status that was created for him, the same people that created that celebrity status have to work toward having him freed and, in fact, absolved of any responsibility irrespective of the victims of his actions or the co-accused who actually stood in this case with him. For him, they just... Now, this is where the interesting part comes in, because now it becomes the case of where the powerful, in whatever sense you put that, will just determine and say, no, this man, first of all, we are the one who made him a celebrity. Whatever he did, that's none of our business. He must be freed because he's a resident of the United States or a citizen of Belgium, and in fact we had been sharing information with the two countries. The judicial system of Belgium and even of the United States were privy to these activities. We shared with them everything for almost a decade. So they can't even say they don't know. But it's like they are just saying, no, switch off everything, forget about this, we want this man to be released. And we are saying, okay, these organizations or these countries are powerful, but I think we need to take care of our own people's security as well, and we will do that legally and very firmly, and they can keep talking about the Hollywood stories, but where it involves our lives are as precious to us as lives are precious to Belgium or United States or any other who might be interested. So it was an open case. It was tried in the court of law. yasorejeho yavuze ko ngo yabaye ngo ibimenyetso byose byagiye bitangwa ngo byabaye mu ruhame byakurikije amategeko ngo nta kintu na kimwe cyo kwibaza mu by'ukuri ngo niba ibyo bintu cyangwa se urubanza ngo rwaragenze neza cyangwa se rutaragenze neza. Ikintu kimwe gusa kiri muri audio kitari mu yindi ni uburyo Kagame yigize yabaye na kumutangabuhamya muri iyi interview. Ibintu ni byiza cyane, urabona ko nawe arimo arakora damage control, yes, ariko agiye avuga ibimenyetso byose uko byakurikiranye, ibyo bashakaga, icyatumye bamufata, ibyo byose we kuri we ari satisfied, biramunejeje cyane, ariko yibereye umutangabuhamya.
avuga ibyo iby'ukuri urukiko rwagenze imanza uko zagenze ngo ko abatangabuhamya n'ibimenyetso byari bihari ku muntu biriya byose byo kuvuga ngo bamubitse bamushyize muri ndemeye yuko atabonye fair trial ibyo ntabyo yemera nta n'ibyo anavuga ngo kubera ko bafabritse ubuhamya kandi murabizi ko ariko u Rwanda bakora bagategura bani iyo mwungeri bariye bagafabrika ubuhamya barangiza bakabijyana mu Bubiligi n'ahandi ngo ibyo byari bihagije ko baha full faith and credit leta y'u Rwanda ngo kubera ko yabazaniye ibimenyetso ibi n'ibi bamwe ari abantu bayasetinze Kigali bakavugana Rusesabagina nyine kugira ngo Rusesabagina confessing cyangwa se ubona aho bamuhera yenda we nta naho yarahuriye n'ibyo ariko bakavuga ati reka tumusetting up noneho tumuhe abantu akorana nabo bamwe bumva ko bageze akaba ari banamushinja ibintu Kigali ya planifier Kagame aravuga ko bira bintu ariko sinshaka kujya muri zira detail kuko nabivuze ko harimo amatakirangoyi hari damage control Kagame arimo gukora hari no kuba yihenura kubera ko ashobora kubona byenda bavuga bati ni hahandi reka noneho mbivuge nababwiye kubona Kagame yarasibye kuza muri UN kuvuga muri ya 60 session as General Assembly nazi iriya ni message idasanzwe gafata inzira yo muri Dubai nabo kandi nkuko twabivugaga nkuko nabonye urwatubye babivugaga nabo bakerekana Ubugande Dubai kuri independence y'Ubugande bashyiraho igihugu national independence u Rwanda ntibashobora kubikora kubera iki nabo ubwabo ntabwo babiha agaciro nabo ubwabo nta gaciro babiha independence yabo nta kimaze ariko sinshaka gutinda muri ibyo Kagame avuze muri iyo avuga ko iriya ni Hollywood story agashaka ko insultinga abamuhaye ibikombe akavuga ko uriya muntu nta bamugize umusitari kubera ko yumva ko nta wundi muntu mu Rwanda wari ukwiye kuvugwa cyane cyane ko hari ikintu yakoze kuri genocide heroes ba genocide ni jewe Kagame n'uwo nshatse ko aba hero ibindi sinzi ni ibyanyu ni Hollywood story ngo muzakomeze mukora ibya Hollywood story yes ibi byose akora birimo biratanga izindi stories zabo mayenda na movie that the greatest dictator of modern times kandi ntabwo ari kera cyane bakunzi ba raditeme bakunzi b'ikiganiro igihe ni iki nakoze solo nakoze jyenyine ubwo ndibaza ko ubutaha bagenzi banjye dusanga dufatanya ikiganiro muzamuri kumwe tuzaba turi kumwe kuko uyu munsi ntabwo babonetse nagombye ko nababwiye yenda mbere ariko mwabyibwiye namwe reka rero mbonereho kubasezeraho mbifuriza umugoroba cyangwa se ibihe byiza aho muri hose mwari kumwe nanjye turayishimye Jean Paul mu kiganiro igihe ni iki njyewe rero by'umwihariko tuzongera gusubira mu kiganiro uyu munsi kizaba umusibo ejo mugire ibihe byiza rero gahindutse umugani amoko ntakira atatu ubararenga magana abantu ku mirenge bashakiwe amazina uramanuka urambuka kwirirwa byo biragurwa
abantu baricwa weruyagizwe irimbi butaka n'ubuhemuka bw'imfura ipanga intama ahahoze hatuwe ahateye itabi impunzi mu mashyamba zihigwa n'impongo Dorine na nimwe banaba gihanga dukore gikwiye turabe u Rwanda ukwishyira ukizana ibikiba